Ngiye kubatoza mwese mu kicara verse MODERI Rwanda TV. Uyu munsi ngarutse mbazaniye modeli z'amakanzu meza yo muri BAZE original. Abantu bajya bambaza ngo mberi ku modeli za BAZE, uyu munsi mbazaniye amakanzu atandukanye, modeli zigiye zitandukanye ziri muri BAZE original. Iyo ni BAZE nziza, BAZE ihenze kurusha izindi. Kurikirana video nabateguriye ureba akantu ku kandi kandi n'izindi nyinshi, ariko ntibagiye gukora subscribe. Murakoze ngo mukomeze muri video nabateguriye.
mukomeze mukurikirana video nabateguriye ni Valence Modern Rwanda TV nkubwira ngo moderi ziracyari ni nyinshi kandi nkubwira ati n'ejo hazaza izindi n'ejo bundi no kuvuga ngo umunsi ku bundi zanjye ndabagezaho moderi zitandukanye nkubwira ngo rero nibi video wayishimiye ntibagiye gukora like Yeye mwenye kwa mtu shangu jitete zungure kwa yibonye kani hongi ya tini hiba jikuna wakona subscribe bani imba utara yikora kuri channel ya anje ibiza vila chance
mwakoze kunkurikira nari kadusozereze hano naho bitamuze indi video mubwira ngo ibyiza biri imbere kandi umunsi kuwundi mbagezeho modeli zitandukanye n'amasomo menshi nyine mbategurira namwe bakunzi b'amasomo Ntucikwe ndaje mbasorere andi masomo agiye atandukanye kandi mubwira ngo nawe reba moderi hari ijambo ry'ubwenge izi moderi nyine ntambutsa gutya hano muzibona ngenda inkora n'utuvideo rwa buri moderi mbereka tuganira kuri moderi imbere kuko iteye imbere n'inyuma hose mubwira ati Ntucikwe byose bibera hano kuri Modeli Rwanda TV bye bye rero naho butaha mu bindi byiza ndabagezaho umunsi kuwundi.